Bo navuga ko ari umukino wari mwiza ku mpande zombi kubera ko harimo kwatakana cyane. Gusa wenda navuga ko twagowe cyane no gushakisha abakinnyi kubera ko twarinze tugera kwa kane tugishakisha nk'umwataka. Urumva byibuze ikipe tuyibonye muri iki cyumweru kubera ko ngira ngo murabizi muri ya pre-season ntabwo twitwaye neza. Ama match amikare ntabwo twitwaye neza, twari tukirimo gushakisha ikipe, twaremeye dutinda dushakisha ikipe kugira ngo dushake abakinnyi beza bazaza gufasha ikipe. Ariko wenda igisigaye navuga ko ari ukumenyerana, kuko nk'uyu mwataka ngira ngo twamubonye ngira ngo yaje kwa gatanu yitwa Raul, ngira ngo yaje kwa gatanu kandi nabonye ari umwataka mwiza azadufasha. Ibyo abandi twari twarakoze ntabwo yigeze abibona tactiquement, ni gakeya. Nibaza ko twagerageje gukora ibishoboka byose uyu munsi kugira ngo turebe ko twabona amanota atatu, ntabwo bidukundiye. Ariko sinavi abahungu ko bakoze ibishoboka byose kugira ngo tubone amanota atatu, na Kiyovu nayo birumvikana ko ari ikipe nziza ifite cyane cyane kugira safe na forward muri median ufite hagati haguha stabilite. Natwe rero twagerageje gushyiramo imbaraga hagati kugira ngo turwanire umupira hama tubashe gukinisha ku mpande. Bo ndabizi kubera ko amikoro yacu natwe ntanzi ko atari meza cyane, ariko bari abakinnyi nubwo mwabonye kuriya ni abakinnyi bahembwa amafaranga makeya kandi baguzwe amafaranga makeya, kubera ko nanjye nzi ubushobozi ikipe ifite. Yego si cyane, ariko nzi ubushobozi ikipe ifite, keretse gusa amafaranga ntabwo urukundo. Ariko nibaza ko ari rekritema zabo ari imishahara yabo ni ibintu biciriritse cyane ku buryo uturere tubiri nidushyiramo imbaraga ntago nta kibazo kizaba. Kandi nkurikije ibyo bari kutwizeza nibaza ko kugeza ubu ngubu ibyo mbona bimeze neza, bimeze neza rwose, nta kibazo gihari. Ikindi baratwegera mameya arabaki bose baratwegera bakatumotiva. Nibaza rero ko ibyo bizagenda bitwubaka, ariko ubwo urumva ibiri imbere njye ntabyo nzi, nimba sabura urumva ubwo tuzastragoringa. Ariko ntabyo nibaza kubera nkurikije ko gavana abishyigikiye, nkurikije ko abameya babiri baje kureba ayo match, nibaza ko ibyo bitumotiva nabyo. Kandi nimba twitwara neza nabo bizabamotiva guha buri mukinnyi icyo akeneye. Byose birashoboka buriya Kiyovu, ariko ni ikipe nkuru. Ibyo byo ni ibintu ugomba kuburiya kuba wa kabiri imyaka ibiri wikurikiranya, umukinnyi uwo ari we wese urimo aba ari umukinnyi mwiza. Nibyo koko baburaga abakinnyi, ariko natwe hari abo twaburaga, natwe hari abo twaburaga bari batarabona ibyangombwa. Kandi natwe ikipe dusa nkaho twayubatse bundi bushyashya. Navuga ko ari muri iki cyumweru nibwo tubonye ikipe ishobora kuba yabanza mu kibuga. Kiyovu rero kuba yaburaga abo banyamahanga, uretse ko n'inshuro nayibonye kenshi abo banyamahanga, uretse uriya murundi ukina ku ruhande, nta n'undi nari mfitiye ubwoba muri abo banyamahanga bandi bari bahari. Nta wundi nari mfitiye ubwoba uretse uriya murundi. Abari kuza wese twari gukina kubera ko nzi ko dufite ikipe nziza. Kiyovu rero nibyo irancitse, ariko nabo navuga ko mu minota ya nyuma babonye okazio yashobora kuba yabyara igitego. Nashimira umuzamu ko wagikuyemo. Navuga rero ko inota rimwe ntago narigaya, nifuza gatatu. Ariko kuba ari ikipe nka Kiyovu kandi twari twaje kuyisura kuri match ya mbere ya shampiyona, nibaza ko ari motivation kuri twe.